ubushyinguro bw'amarushanwa y'impuzamashyirahamwe nyafurika bigaragara ko amakipe yakinaga amarushanwa atatu CAF Champions League cyangwa African Cup of Nations Club n'ubiri riracyakinwa hari CAF Cup kugeza 2023 hamwe na CAF Cup Winners Cup kugeza mu 2022 muri ibyo bitabo bigaragara ko ikipe ya mbere mu Rwanda yitabiriye CAF Champions League ari Lyon Sport mu 1942 ntiyarenga umutaru mu 1943 Kiyovu Sport ikomeza idakinye itemaga Adamarek Tergas yo muri Malawi Panthere Noire mu 1946 no yabaye ya mbere irenze ijonjora rya mbere inyagiye wa Gade izina ryinjiye mu Rwanda gutyo kutsinzwe hejuru ibitego 4 ku busa binezero abari wa Gade aba ntiborohewe mu ijonjora rya kabiri bwa kabiri Panthere yarenze ijonjora rya mbere maze ikura amahano ubwo yasezerwaga na wa Gade mu ijonjora ry'ibanze shampiyona mu 1990 ntiyakinwe kubera ibibazo by'umutekano muke gusa mu 1989 mukungwa yari isotse bwa mbere yashoboye kurenga ijonjora ry'ibanze mu ijonjora rya kabiri abanyamisiri ntibagangiye ikipe yo mu ntara itsindwa idakozemo nta kipe yasohotse mu 1991 kimwe no mu 1992 Kiyovu Sport yari ifite igikombe cya 1992 ikazana twari cya nyuma ari na kiruka mu 1993 ikomeza idakinye gusa nyagiwe na Kaizer Chiefs yo muri Afurika y'Epfo ibitego 9-3 ibintu biradogera irindi rushanwa rikuze rya kafu ryagigamo amakipe yatwe ibikombe iwabo CAF Cup Winners Cup Mukura Vitor Sport yihuye niyo kipe yo mu Rwanda yabimburiye abandi kwitabira irushanwa mu 1942 bigishijwe umujyi n'abatuanyi bo muri Tanzania batsindwa 8 ku busa hagati aho Panthere yasohotse mu 1944 Kiyovu Sport mu 1946 Mukura yasubiyeyo mu 1947 ntiyarenga umutaru nanone byaratunguranye ubwo Etincelles yo mu ntara niyo yajyaga imahanga irimyeho isanga biranurira yatsinze Vitaru y'u Burundi gusa umuturanyi w'i Congo Ice Karom ayibera umusozi nyuma y'imyaka 8 badasohoka Lyon Sport yasubiyeyo isanga amazi akiri ayandi atogwa n'isukire wese n'abasohotse muri irushanwa mu 1991 kimwe no mu 1992 yewe na 1993 ntawigeze kongera kugerageza amahirwe muri African Cup Winners Cup nka 70% 70% 80% twari tumaranye imyaka itari munsi y'imyaka 4 91 nubwo umupira asaga naho uhagaze gatoya na 90 iri gushira ariko guhera 92 kuzamura kugera 94 bari abakinnyi 80% bari abakinnyi tumaranye igihe tuziranye tuvuga ururimi rumwe nubwo harimo bavuga igiswahili ariko n'ikinyarwanda bari bahimaze kukimenyera ariko yo kuvuga ururimi rumwe no kuvugana ururimi rw'umupira twarumvikanaga cyane umutoza kandi twari tumaranye igihe urawuro nawe twari tumaranye igihe Rayon ifite ikipe ikomeye nkeka ko nubwo wenda mu bakuru nabwo narayirebye ikipe ya Rayon Sport yatwaye ikitwaga Burundi trophy y'Abanyarwanda ya Burundi wa gatanu nyakanga yatwaye nayo abakuru kuri nge bari bazi wenda kureba umupira cyane bavuga ko bemeza ko wundi mu makipe atatu Rayon Sport yagize generation zabaye eshatu zikomeye n'ubu ngubu batarayibagirwa niyo ngo yatwaye trophy hakaba iyo yakuyemo El Hilal na Rayon Sport yatwaye igikombe cya CAF Kivani Zanzibar iyo Rayon Sport nayo yari ikipe ikomeye cyane idafite mufaye nta hantu na hamwe hari ukuntu ikipe titi uyireba ukavuga uti urumva mu izamu harimo umurango yari umuzamu ukomeye ku ruhande rw'iburyo kuri kabiri hari umukinnyi witwa Gatekimana Dieudonné bakundaga kwita ninja ku ruhande rw'ibumoso hari Kazanenda wenda niwe nkangiye nkompaye navuga nti n'usaga n'utarakomeye cyane hagati harimo Kalisa Claude na Aimé Dorari imbere yabo hari uwitwa Gaburege Anastase bakundaga kwita Masaka na Mateso na Tigana bakinaga kane urebye kane gatatu gatatu hari imbere hari Nazeri Biri na Baptiste nyuma yo kurwara k'umutoza wa Lyon Sport Masekere ni mu 1948 René Karimunda wakinaga ikipe yahise ahinduka umutoza coach play bidatinze Lyon Sport ishaka umutoza uzaguma mu mitima ya benshi nk'umutoza w'ibihe byose wa Lyon Sport Raoul Jean-Pierre Shungu nyuma yo gutwara igikombe cyo kwa gatanu nyakanga 1949 atsinze Espoir FC Raoul Shungu atangira kubaka ikipe y'igihe kirekire maze mu 1993 Lyon Sport itwaye igikombe cya gatandatu cy'igihugu icya gatatu cya Burundi icya kabiri kuri Raoul Shungu Lyon Sport yarimo amazina yaramazemo iminsi nka Murangwa Eugene Kayiranga Batista Gasangwa Celestin Tigana Mateso Jean Dodier Kalisa Claude
Aloyzi na ba Puma batangiye gusarura imbuto ku biteye bamaze imyaka ine bateye. Wabonaga ko hari harimo ikintu cyo guhuza dufite intego ko kurumva muri 1992-93 twagiye tuvamo ikipe zikadukuramo tugakoramo ikipe imwe izindi zikadukuramo tugakoramo ikipe zo muri Ethiopia ariko ugasanga nazo zikadukuramo ariko ugasanga ari za kipe zidafite amateka iri hari rero ni ikipe twari twakinnye nayo bwacu tuzi ko ari ikipe ifite amateka ari motivation ubwayo rero nago twari tumaranye igihe nago ari ibintu byapfuye kwizana gutyo. Lyon Sport yo mu gihe cy'imyaka 1993-94 yemo ikinyiwe n'abanyamahanga Aimé Dolal wafatanyaga na Kalisa Claude mutima wa myugariro Busa Kumbibiri wataga izamu kimwe na mwene wabo Kakureza Pimura Kakonge Pierre yaravuye Burundi akina nyuma ya barutayizamu kimwe na Roger warumaze igihe gito avuye muri Congo. Nta mukinyi waruhenze twari dufite ntawe bakinyi bahenda batukunda guturuka hanze bakinyi bari baturutse hanze navuga ni Aimé Dolal mu bakinyi bari baturutse hanze kandi nawe yaje muri 1992 aza rero ari umukinyi nawe ubona ko atari umukinyi ikipe ishingiye kuko yabanje kuba umubenche arabanza kwicara ku ntebe ariko abandi bakinyi nka basemba batigana baronje babitwa ba Misiri ba Kalisa Claude nta bakinyi mbese bari bameze nk'abantu bavuye muri centre de formation ya Lyon Sport ariko nakubwira ko umukinyi nka Nazeri ari mu bakinyi nda nakwita ko bari bahenze koko yawe yaje aturuka muri style kandi ari umukinnyi uzi gukina ariko nawe urumva twari tumaranye imyaka igera kuri 3 muri Rayon. Lyon Sport yari ifite isomo yo muri CAF Champions League ebyiri yari yakina yewe bamwe muri abakinnyi bari baragize amahirwe yo gukina imikino mpuzamahanga yo mu 1990 ibi byahinduye byinshi mu ikipe ya Raoul Shungu wari utangiye kubashusho bariyo dore ko muri icyo gihe aribwo abahanzi bagega mu nganzo basingiza ikipe nzabe bafite yiganjemo bareze maze bayita mbabarira babarira yewe mbabarira babarira yewe mbabarira ukinare osporo ndari bigomwa ukinare osporo ndari bigomwa sembagare apieronji sembagare apieronji urya gukina disindabi Bira sabeza bafite babagiranye na baronje rudasingwa bacaga ibintu muri za Etincelles umwiza wo muri gikundiro yagiranywaga no muzindi kipe nubwo nta gikombe cya championat batwaye kuko Kyovu yakana mu Gyarezi yabitwaye 1992-93 yari ikipe yashyizeho uburyo bwo gukina ubugeni n'abakinnyi bayirimo mukuri yari Toto Football y'Abaholande ya Johan Cruyff aho muzamu nawe ari umukinnyi akaba agomba gutangiza umupira n'ikirenge harimo Joga Bonita y'Abanyabrezil aho buri mukinnyi yerekana imana yamuhaye nibyo Lyon Sport yakoze umuti ikura mu Dei Nazaire ategeka imana Dedone witwaga Ninja se wa Kimenyi Yves na muri Jean Paul se wa Dusange Bertie muri Style yewe bari babanagiye hanze y'u Rwanda muri Isinyukiyo muri Congo bavaneyo bene mugabo umwe Busa Kombiri na Kakureza Pimora ni mu ntangiriro z'iryo mwaka wa 1992 bitandukanye n'ubu aho umukinnyi ava mu ikipe imwe ajya mu yindi akaka ibya mirenge yo ku ntenyo ngizo miliyoni 27 inzu imodoka ubanza w'ubukire bazajya banaka umukobwa kugira umugore Lyon Sport yatigana ntiyahembwaga ibihembo byabaga ari inyiturano y'ibyishimo bahaye abafana dore ko n'uduhimbaza muski tutabonekaga kuri ibi mikino yose ketse yari ikomeye nk'aho babaga bakina mu Kiyeba Kyovu Sport niyo yasigaga ubonye uduhimbaza mukinnyi ishahara ibihumbi 20-15 bitanu bya mace nka diribi twakinnye na Kiyovu ubundi reception nziza tukarya inkoko tukarya brochette ariko nta byarukiritoma byari bitanu nka mace twabonaga prime ni mace ya Kiyovu kino mbyibuka neza kandi nabwo ntabwo twajyaga dukina mace batubwiye ngo prime ni ahubwo mace yarangiraga ngo babagene ibihumbi 5 kubera ko mwatsinze iyo mace cyo ni kimwe umushahara ntawo ku kwezi ntago wajyaga gusaba umushahara cyokora uko wagenda gukora izina n'abakunzi ba Rayon Sport wisangaga ukwezi ushobora gushira ufite nk'ibihumbi 15 wagiye ukora ku bantu babiri batatu batandukanye nk'abanyeshuri hari igihe bafashaga bakabaha minerivare ariko ibiryo igihumbi 500 hari abantu bacuruzaga ibintu by'amacaguwa za Nyabugogo
nkuko hari nk'igihe tutiguraga imyenda ugasanga bakubwiye ngo uzaze nguhimayo ukagenda bakaguha umwenda iyo n'ubukiguzi wagera bakagukubita suppress bitewe n'ukuntu witwaye ariko ibintu by'umushahara na kontra nta masezerano yabagaho njye ahubwo iyo usubiye inyuma nibaza ukuntu umupira w'icyo gihe ukuntu wari uri hejuru cyane mu buryo bw'imikinire n'ishyaka ariko ugashaka ikintu cyaba motiva ukagibura Lyon Sport rero yatwaye igikombe cy'igihugu muri 93 nyagombaga guhagarira u Rwanda mu gihe cya 94 Lyon Sport ntiyakiye mu ijonjora rya mbere mu ijonjora rya kabiri bisanga muri Sudani kwari Hilali yari amaho kabiri atareshya ari Hilali yefite ibikombe 10 bya shampiyona ya Sudani kuri 2 bya Lyon Sport ari Hilali yari tsindiye kandi ku mukino wa nyuma wa CAF Champions League mu gihe cya 47 narahiri maze mu gihe cya 92 yongera gutsindirwa na Wydad Casablanca yo muri Maroc ku mukino wa nyuma byari izina rikomeye imbere ya Lyon Sport Lyon Sport ntiyahiriwe n'urugendo rwo muri Sudani maze yatsindiye igitego kimwe yewe na Zapimora urategejwe bitangaza abone ikarita y'umutuku gusa umwanya wo gutegura kwishyura iki gitego wari muke bityo umwiherero utangira mu ndege yagurutse Khartoum yerekeza i Kigali ukinina na Eli Hilali wabo badutsinda Resiliti tugira Resiliti itatuma itaduca intege ndibuka ko tugaruka na mu ndege twicaye buri mukinnyi yaturukaga hari imbere ahanyura hari muri Kuruwari buri muntu avuga basa naho babaza babaza ati umuntu mwakundishije gukina ninde nimero kangahe ninde amazina harukuntu buhamagara abantu bakina kumva baravuga tigana tigana cyangwa se tinga tinga ari umukinnyi witwaga tinga muri yari hirari cyo gihe naze yarahinduka aturuka muri koridoro ya y'indege azenguruka mu ndege avuga ngo katinga kazambona ariko bivuga mu giswahili nicyo nibuka none akajya kumva nka tigana cyangwa se misiri cyangwa se kalisa naka vuga mwa wundi wa mugoyi hariya ngo nabazambona ngo nago ngiye kuryama icyo gihe twaragiye dukora entrenement zacu personnel hanyuma byari nko guhigana hagati yacu dukora antrenoma zacu personnel hanyuma dushyiraho n'izo umutoza n'abafana rero bari buzuye stade nabo baradufashije cyane harimo ishyaka ryinshi cyane n'abafana bari benshi bari badushyigikiye icyo gihe tariki ya 6 werurwe igihe 1994 Migambi Gerard umuhungu wari ufite umuryango i Kigali hari ya Kimironko ariko yigira ubavu bimwanga mu nda dore ko ubururu ari ryari ibara rye asiga abarezi mu bugoyi maze asesekara mu murwa mbere y'amasaha yo kurya yinjira muri stade amahoro yicara muri 16 ngo uyu munsi uzasiga amateka yagomba kujya yicara muri stade amahoro icyo gihe nari nigaga muri Institut Saint Fidel ya Rubavu uyu munsi gisenyi yakiye icyo gihe ndivuga ko navuye yo mu gitondo kare nafashe imodoka ya saa 11 ngera hano mu rugo ahantu nagombaga gushyikira hari hano hepfo uyu munsi y'isoko rya Kimironko none nageze hano mu masaha ya saa 4 hagati ya saa 4 na saa 5 ndebye ukuntu abantu barimo kwinjira ndavuga ninjya mu rugo nkurikije amasaha nzi tugira ku meza ndavuga ninjya mu rugo ntago match nayireba kuko umuntu wa mbere wabaga uri hano ku muryango winjira kuko umuryango cyane wakoreshwaga n'uyu muryango ureba kuri aeroport iyo mu miginaro wari wabayobozi n'uyu ntago akoreshwaga cyane uyu ureba mu bice bya za Kinyinya cyane twakoreshaga uriya muryango nuko ngo umuntu wari wagaragara ku muryango ari uwa mbere uwa nyuma abaga ari kwaranda wabireba rero ukuntu abantu barimo binjira ko ndibuka ko nanjye neza nageze hano muri iki gice cya stade hano muri 16 kuko niho namye ndebera nahagezemo saa 5:20 umva kugeza icyo gihe hano ikintu cyabagaho gusa habaga amamikoro ututumikoro twose twa hano muri stade ngira ngo baje kudukuramo ariko twabagaho twamye indirimbo twagumye dususurutsa abantu kuza kugeza saa 9 nibyo hari amaranga mutima yahaga inzozi zo gusezera ari Hilali gusa stade amahoro yafunguye ku mugaragaro mu myaka 7 ishize irimo benshi bari mu masomo ni nyakwigendera Ishimwe Claude uza umunyeza umwe rukumbi w'amavubi afite igikombe ni muri Sekafa 99 nyuma y'imyaka 5 izakurikira uyu yari kumwe na mama we umubyara bari baje kuri umuhungu wabo wari mwizamu yambaye ingofero Murangwa Eugene reka nirinde kubashyira mu cyiciro kimwe kuko muzehe Magaze David we se waba yarasanzwe ari umureyo dore ko nazarwa inkwavu yerekezaga ikipe ahubwo nyine iyo nakubwiye ko iyo Rayon Sports yabaga yakinye nkuko na nyina w'abana nyine sinamusigaga mwarafungaga nyine tukajya kureba abana bakina bari mu kibuga uko bakina ku munsi ukeye ikirere kimwenyura nka Imana ahisemo kwirirwa mu Rwanda
ikore naho ibuze kurara stade amahoro yuzuye kare ibara rya ubururu n'umweru nibinumwe imwe yarabwiye indi ngo huguha kandi ikaba ari intumwa y'amahoro mbere yuko abakinnyi basohoka mu rwambariro igisiga kinje muri stade amahoro kiramanuka kitoza ubusa mu rubuga rw'amahina Murangwe Jene agomba kubanza guhagararamo stade igikomera amashyi mu rwambariro ari hirari yari ituje mu gihe kwa Lyon Sport abakinnyi be bicaye hasi buri umwe yibaza ibye bamwe bagacishamo bakananguruka muri stade mu gihe umutoza Raoul Shungwe yashyiraga akadomo ka nyuma kuri I n'akarongo ka nyuma kuri T ya mashyi yavugirijwe igisiga ayakomwe abakinnyi basohoka mu rwambariro yakomeje gukidikana n'andi maze ku minota ya gatanu ku mupira wari warenze Eme Dolari kawahariwe mu kunaga yarawufashe asubira inyuma awujugunya mu izamu Mateso Jean Dodier wari wambaye nimero 8 umwe mu bakinnyi bato bari muri ikipe abagishyizemo n'umutwe ubu batera penaliti kuko ni kimwe kuri kimwe Ali Hilali yari ifite uburambe bwo gukina umukino wa nyuma nyafurika mu myaka ibiri ishize ku mupira mwiza wa Jarabu wakiriwe neza mu rw'amahina rwa Murangwa ariko umupira utewe ukubita igiti kizamu mu gihe Kalisa Claude na Eme Dolari bagarukaga mu mwanya wabo basanga ni kimwe kuri kimwe ubu ni bibiri kuri kimwe Ali Hilali ifite itike ubu noneho nk'uko urabonetse kuri Ali Hilali aba bo mu butayu batangiye gutambaza umupira byo kurya iminota maze bajya kuruka Daoud Shungu afata ijambo ino numva yaratubwiye ati birashoboka mukomeze mukine mukine ariko asaba ko abataka bakora difference abataka siritu abataka ahaye liberté abataka ya liberté abataka n'abakinnyi bo hagati aravuga ati muri muntu wese yaranje ufite impano buri muntu wese ari mu kibuga afite impano wiruka ariruka hotera kurusha kwetera kurusha ucengacenga ushata shote uwuze gukora passe ya nyuma nziza yikore ariko desirite tugomba kuyikura hano ariko noneho communication nini ntago ari yarawuru communication nini wasangaga ari umukinnyi n'undi mugenzi babiri bavugana nico kintu cyadufashije kenshi coaching nini yabaye hagati y'umukinnyi n'undi bose bazengurukanamo icyo ngewe nkeneye kuri tigana nka kimubwira gituma cyisanzura cyangwa icyo tigana keneye kuri ronja cyangwa ronja keneye kuri misiri cyo keneye kuri Kalisa rero barabakinnyi bari macuwa bamaze kumenyana kandi kugirana icyizere mukuri Raoul yaragiye gukina Toto Football ya Johan Cruyff aho bagomba gutambaza umupira no kugumana umupira yewe bakaniyongeza Joga Bonita yiwabo umupira muri Brazil aho buri umwe agiye kwerekana icyo ashoboye ariko bakibuka intego gusezerera Ali Hilali bahise nabo bamurema amakizere bahita barasa ku ntego Eme Dolari yongeye kunaga mu izamu umupira Kayiranga Baptiste yasonzemo ntacyo watanze maze umusifuzi w'umurundi bakundukize atanga penalty maze Amisme amututira ishoti imbyino yari igezweho icyo gihe yari kamucirenge bose baramukurikira barayoboka Ali Hilali yibutse ibitereko yasheshe botse igitutu izamu rya Murangwa ku mupira mwiza bamuteye badahagaritse arawunyata umwuka uragaruka Lyon Sport yamaze kwizera itike yahanahanye umupira Ali Hilali yarawubura abafana nabo bati kaci kaci umukino watangiraga kuri Murangwa kugera kuri Mbusa Kumbiri na Mudei Nazer Gasangwa Celestin Tigana Lyon Sport yakuye muri Mukura mu ntanzi zo kwa Nyagakecuro mu ntangiriro za 90 yakira umupira warutewe nabi na Ali Hilali ahohereza Kakonge Pierre waruvuye muri Inter FC I Burundi uya kabarisi wa Kwizera Pierre uzaheka ikipe nyuma y'imyaka 19 awutanga ku ruhande ugarurirwa Mudei Nazer kapiteni anagama icya gatatu iki cyari igisobanuro cyiza ku Imana yiriwe mu Rwanda gusa yari itarashingura icumu kuko umufana wewe wabaye inyuma y'ikipe kuva ku munota wa mbere yari akwiye inkoni agomba kwishumbusha Mbusa Kumbiri yatanze ibyishimo bigeze umufana mu rugo amahoro Eme Dolari yongeye kunaga neza maze abakinnyi ba Lyon Sport barohanahana umwe babiri botse igitutu myugero wa Ali Hilali Mbusa Kumbiri uhagaze neza otera dagaritse ku munota wa 80 Lyon Sport 4 Ali Hilali 1 Lyon Sport 4 Ali Hilali 2 kugiteranya ubwo iyo ugiye kureba nk'abakinnyi Lyon Sport yari ifite abenshi bacyana ariho bakombinaga puissance no kuvuga imbaraga na rapidite akombina na technique ku giti cyabo nta kuntu waba ufite umukinnyi nka Sembagare ufite umukinnyi nka Tigana ufite umukinnyi nka Nazere ufite umukinnyi nka Mateso Jean de Dieu ufite rutayizamu nka Zapinabiri
ufite abadefanseri nka Ninja, ufite abadefanseri nka Bakarisa Claude ba Medolar, ngumbwire ko iyo kipe uri buze kuyiva imbere yari ikomeye cyane, ngiye nemeza ko yari ikomeye cyane. Nubwo Biri yabahaye inkoni bishumba bataha, Kayiranga Baptiste uri wambaye nimero 11 umwe muri wayoboye umukino hagati yemeza ko abafana bari buzuye Stade Amahoro ari abo gushimirwa. Ariko nakubwira ko motivation nini yarabafana nta bicanege byari biri mu mukino, ntabwo byageze mu minota 10 ngo abafana batangire kuvuga ngo bu ngo pu ngo uteye nabi ngo pu, uretse ko nta nubwo ukurikije confiance twari twifitiye byari biguye ko ayo magambo aza wabonaga ko hari icyizere cy'uko ikipe iri butsinde. Muri iki gihe umwuka ntari mwiza mu gihugu kuko habura gukwezi kumwe gusa Jenoside yakorewe Abatutsi igatangira, ikindi kandi hari haratangiye intambara yo kubohoza igihugu. Mukuri ibintu ntibyari sawa, ariko uyu munsi wo abari batuye umujyi wa Kigali ntibawibagirwa. Ye rero nabwo Rayon Sports yaratsinze baba bareyo babatana bareyo nabandi bandi makipe baregerana barishima basana bibagiwe mudu intambara basana bibagiwe mudu ya violence mu gihugu, kuburyo rero uriya mukino nawo uba wagombye kujya mu mateka y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Ambiance rero twari muri context y'intambara ndetse ubona nibimenyetso by'uko Jenoside irimo gutegurwa bihari, kuko hirya no hino abantu bari baratangiye kwishwa bazira ubwoko bwabo, amagrenade muri Kigali aribyo byabaye ibiryo bya buri munsi. Ariko natangajwe nuko uwo mukino muri uwo mukino Rayon Sports yaratsinze, niho Sports ibera igitangaza. Abantu bari bahari bazambera umugabo iryo joro tugomba kuba twararaye nta grenade twumvise kubera kwa kundi Sports ihuza. Ni umukino w'amateka kuko wafashije amwe mu bakinnyi ba Rayon Sports usimbuka urupfu muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Andi makuru akavuga ko abareyo bari bishimye umunsi batanze ibyishimo barenze kubarugabisha birenge. Urugero ngo hari umucuruzi watumyeho Munyurangabo Ronje na Murangwa Eugene abagabanya 150,000. Uvuga ko yarasaruye akayabo ni Kapiteni Mudeyi Nazer wacengaga abakinnyi bahanganye akikuza ibyatsi. Rayon Sports yatsinze igomba guhura na Kenya Breweries yayatsinze Floviero Dobeira yo muri Mozambique abagomba guhurira mu ijonjora rya gatatu. Jenoside yakorewe Abatutsi yahise itangira mu kwezi kumwe kwakurikiye, maze iri ibiherezo ry'ikiragano cyiza kivugwa muri Rayon Sports, iherezo ry'umushinga wari umaze imyaka 5 utegurwa na Raoul Shungu. Abanyakenya bari gukinana na Rayon Sports barakomeje badakinnye, barahanyanyaje bagera ku mukino wa nyuma batsindwa na Darren Krebe Motema Pembe ku gitenyo cy'ibitego 5-2. Biragoye kubibara kubera ko icyo gihe abakinnyi ikintu bakoreraga byari ishyaka cyane rya ikipe kurusha uko bari abanyamwuga. Donc kwari kudefanda ibara ry'ikipe, nta nubwo wavuga ngo byari kuvuga ngo wenda tudefanda n'inyungu z'igihugu, urumva iyo wadefanze ikipe n'inyungu z'igihugu zizamo. Ariko icyo gihe ikintu cyari gikomeye cyane, cya mbere abakinnyi umukinnyi abagaruye ikipe navuga ngo ubuziraherezo, kubera ko kwimuka k'umukinnyi ajya mu yindi kipe byasabaga yuko aba kumvikana kw'amakipe, aragendaga bikakora nk'ikintu kimeze nk'umuryango ku buryo bakinira ikipe ari n'umutima wabo wose. Umuhanzi yabivuze neza ko twakwigira ku mateka tukubaka ejo hazaza. Ntabwo umuntu ashobora kwemeza yuko ibyabaye ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 3 muri 1994 byakwisubiramo, ariko ntibinabuza ko amugani amateka yisubiramo. Kuri njyewe ikipe ya Rayon Sports yagombye kwitegura ari hirari nshya, apana kugendera ku byabaye, kuko baravuga ngo nari umugabo ntihabwa intebe. Nubwo habaye byinshi byahindutse, ari Rayon Sports yarahindutse igenda iba professionnel kurushaho, ari hirari yarahindutse. Nubwo njye mpamye ko ari hirari yakirya gihe atari yo y'uyu munsi, nayo yagiye ihura n'ibibazo igenda isa nk'ikabanya ubukana, cyangwa se nari twe twazamutse turayegera, niyo niyamanutse, ariko ikizwi nuko ari hirari itakiri yayindi. Yongeye kungama ati ntitugatume amateka meza ahinduka umutuku, ahubwo tujye dutuma arushaho kwera abe ya nyange yera, yera imbuto zitanga icyizere kitari ukwirara, kuko ntawe utagera hejuru, ahubwo ihurizo ni ukugumayo. Njye rero ntekereza yuko uriya mukino wasigara mu mateka gusa, ntube ngenderwaho ngo uvuge ngo ubwo twayitsinze kirya gihe n'uyu munsi tuzayitsinda, bishobora kuba by'abantu ngo hari hirari se ngo ntibuke ibyo twayikoreye muri 1994.